Isaac Rimwese mukurikiye BTN TV uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Kuri uyu wa kabiri tariki ya 15 Kanama Kiliziya Gatolika yizihije umunsi mukuru w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya. Yagiye n'ubumanzi bwe n'ishimwe umwana we yamuhaye amaze kuzuka amwicaza mu ijuru yadapfuye. Abaturage bakorana n'abagenda muri centre y'ubucuruzi z'akadahenda mu murenge wa Karago wa karere ka Nyabihu baravuga ko babangamiwe n'icyobo cy'ubwiherero rusange kidatwikiriye. Bwiherero rero ikintu byaguteza ushobora ngo kuba wasinze utazi yurukuje bari ngo kukwirukaho ukaba wiroshe njewe ikintu nabonye ushobora kuba urukwirira nk'umukati hano ku muhanda wigendera ukabona isazi ubwo nimwo yaturutse iguye ku kantu rukuje. Naho mu gitondo cyo kuri wa kabiri mu mugezi wa Nyabarongo hasanzwe umurambo w'umusore mu kigero cy'imyaka 25 y'amavuko. Katuwe kaze mu kuri yacu ku buryo burambuye mugiye kugezweho nanjye Marie Parmiyongru mfatanyije na Yves ndetse na Fedina bagiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma bibitsa ko amakuru ushobora kwishyana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse YouTube amakuru yacu ku buryo burambuye. Reka tuyahere kuri inkuru aho kuri uyu wa kabiri tariki ya 15 Kanama Kiliziya Gatolika yizihije umunsi mukuru w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya. Janvier Kamanzi ngabo za Mariya nimukababare kandi amaherezo we tuzamusanga. Tariki ya 15 Kanama buri mwaka abakristo ku isi hose bizihiza umunsi mukuru w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya Assomption, ubusanzwe wizihizwa n'abayoboke ba Kiliziya Gatolika. Kuri uyu munsi hirya no hino abakristo baba bagana muri za kiliziya gusenga no gushimira umubyeyi Bikira Mariya wabyaye umukiza Yezu Kristo nk'uko abakristo babihamya. Ni umunsi wo kwibuka umubyeyi watubyariye umukiza, umukiza w'abantu bose, umubyeyi wacu n'uw'abantu bose, nta n'ubwo ari uwa Kiliziya Gatolika, wamwemera utamwemera ni umubyeyi w'Imana, kandi umubyeyi w'Imana wabyaye Imana ikaducungura ikadupfira ku musaraba ikabambwa tukabambuka. Tuzirikana umubyeyi Bikira Mariya wajyanywe mu ijuru n'umubiri we wose na roho ye yose, kubera ko ari w'Imana yanyujijemo Kristu Imana mu bantu, waje kwigira Imana mu bantu kugira ngo mbese inkuru nziza ishobore kugera kuri bose yicishije bugufi. Ntabwo yigeze asamwa icyaha cy'inkomoko, yavutse ari isugi Imana yari yarahisemo mu muryango wa Dawudi ko ari we izanyuzamo umubiri w'Imana yigize umuntu mu bantu. Umubyeyi rero muri ibyo bihe byose yahuye n'ibibazo byinshi, bamwe bivugiye ibyabo abandi bavuga ibyabo, yabisamwe Yozefu Mutagatifu niwe bari bamuhaye kandi batarigeze bahura abona aratwite. Icyo ni ikimenyetso cyo kugaragaza ko ukwihangana uzi kugira ngo utwite wari usabwe abantu baba bavuga byinshi, ariko ibyo byose yarabyakiriye arabyihanganira, amaze no kubyara umwana mbese Herode udashaka kwica umwana barahunga, ko twemera ko yajyanywe ari umubyeyi wabyaye Imana ntiyagombaga gushengukira kuri iyi si. Yagiye n'ubumanzi bwe n'ishimwe umwana we yamuhaye amaze kuzuka amwicaza mu ijuru yadapfuye. Ubusanzwe kuri uyu munsi wa Assomption ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya, uyu munsi ukunze kurangwaho no kugwa kw'imvura. Kuri bamwe bayifata nk'amayobera, abakristo bakayifata nk'imvura y'umugisha. Uyu munsi koko imvura ni y'umugisha, ni umunsi Imana rwose iduha imvura y'umugisha, kandi batumaze umwaka nta mvura ihari. None rero uyu munsi kuri uyu munsi mukuru Imana tugirira neza ikaduha umugisha kuri uyu munsi mukuru Bikira Mariya Yezu usubira mu ijuru. Kubemera ni umugisha, ni umugisha Imana ibiduhaye, kuko nyine turaririmba ngo turi indabo za Mariya, agira ati indabo zanjye reka nzuhire nzihe umugisha ze kumirana.
rero iyo umubyeyi yakoresheje umunsi mukuru ashimisha abana nawe rero nicyo kimenyetso dukorera tukishima none se bwo nyine mwebwe ntabwo mubyumva ni ikimenyetso cyo kwereka abantu bahora bahinyura urumva bamuhinyura bamuhinyura bumva ko nta gaciro afite kandi ari umubyeyi w'Imana n'Imana rero imuha icyubahiro ikerekana ko nyine ari umubyeyi w'abantu ikamuha icyo cyubahiro cyo kwerekana iyo mvura urumva akavura ntureba ko izuba ryavaga none ririhe ryabuze mu gitaramo cyasobye mu ijoro ryakeye ikibeho mu karere ka Nyaruguru Musenyeri Celestin Hakizimana wa diyoseze ya Cyangugu yasobanuye ko imvura igwa kuri itariki nk'iyi ari imvura y'umugisha wo kuhira indabo za Mariya hano ikibeho umusimukunda hafi ya yose imvura iragwa cyane rero ku 15 kwa 8 abari igihe kitari cy'imvura ku rwo rero kuri 15 kwa 8 urye tubona imvura ari umugisha rero nitwibutsa uko amabonekerwa agiye abonekera abagenda abana basabaga Bikira Mariya ngo abahe umugisha akabaha umugisha ku buryo bwinshi rimwe yavuga ati mvamo amazi maze mugere muhire indabo zanjye izo ndabo zari abantu batani aho ngaho abana bakaza kuvomera indabo urabo rugumiranye bakishyaho menshi urabo tuhagiye bagashyira haringaniye urabona urwo rugiye kuma bakishyaho menshi kurushaho ku buryo indabo zose zabaga ari nziza kandi zituhagiye urabona akabwira ati noneho muvoma amazi hariya muze muhasaba umugisha cyangwa se akabashyiraho bibiliya kugira ngo ahe umugisha ubundi akagusha imvura ku buryo imvura yaragwaga akagakora ku gace busaba arimo bakanyagirwa ariko bakacakanya igahita rero umugisha wa kibeho yumva akamenyereye kuri uyu munsi ikibeho mu karere ka Nyaruguru ku ngoro ya Bikira Mariya uyu munsi witabiriwe n'abakristo bagera kuri 330 harimo n'abava mu bihugu 50 binyuranye ku isi ni umunsi ahanini wizizwa n'abakristo gatolika n'andi madini nka orthodox ndetse na anglikani Janvier Kamanzi BTN TV umujyi wa Kigali naho mu karere ka Ruhango abaturage baratabaza bavuga ko bahabwa serivisi zitari nziza ngo bagiye kwivuza ngo ndetse bamwe bagataha batanivuje ngo kandi bafite poste de sante zisaga 33 Mahoro Samson aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango bamwe mu baturage batuye muri uyu murenge bayiko ngo banenga cyane kuba barahawe poste de sante mu tugari dutandukanye ariko ngo izi poste de sante usanga imikorere yazo ari baringa abaturage batuye muri uyu murenge wa Ruhango bavuga ko ngo bikomeje kubangamira cyane gikomeje gukora ingendo ndende bagana ibigondera buzima bajya kwivuza kandi barahawe poste de sante bakibaza impamvu leta ishora amafaranga mu bikorwa nk'ibi ariko ugasanga inze guzibanze nizihaya agaciro bikorwa nk'ibi leta bayashyemo amafaranga menshi ndetse ikegereza n'abaturage amavuri hafi yabo ariko ugasanga izi poste de sante bahawe zitari gukora wende mikorere itari myiza yabahakoreshaga soko yari yarabuze abarwayi abarwayi barazaga ariko ikibazo cyari gihari ngo nuko abenshi batakorerwaga kuri mituweli bakasabese inshuro nyinshi bakakira abantu bazanye amafaranga yabo kibazo mu kagari ka Nyamagana yego bubatse poste de sante barayitwereka tangira no kuyivurizaho nanjye ndimo bamvuriye umwana ariko dufite ikibazo cy'uko yafunzwe mu buryo tutazi turagira ngo mutubarize ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango icyabuze kugira ngo poste de sante yacu yongere ikore ifashe abaturage twebwe wajya ku kigo nderabuzima ugafata umurongo ariko ujya kuri poste de sante ugasanga ntabantu bari bakagufata imwe mu maposte de sante yakunze kuvugwaho muri uyu murenge wa Ruhango iherereye mu kagari ka Rwoga abaturage bavuga ko ngo kuva bayihabwa yakoze nk'amezi atatu ubundi nyuma ngeza gufunga umunyamakuru BTN TV yahageraga mu by'ukuri yasanze poste de sante iriho ingufuri yewe yaratonzeho n'ibigunda kubera kutitabwaho noneho akoreragamo yaje guhagarara ahagaze asubira i Kigali ubwo dutegereza ko hari abandi bazaza ariko akarere kari kaje kuza kureba kugira ngo na Kigoma kugira ngo bongere bagire bate barebe icyo bakoreramo kugira ngo abandi baganga bongere bagaruke nta kintu imaze aho turashaka kugira ngo ryongere rikore nk'uko ryakoraga ni umubyeyi Kagame atagize yego ntako nashyangire rwose kurajuye yena bagafata umuntu
cyaje umuntu yarenge. Nseko nta modoka tugira. Twebwe hano hafi ntawe dufite iyi hari n'inyamagana kandi twageze wajyaga kuri poste de santé ukagenda ugasanga muganga aricaye akagusuzuma akaguha imiti ugahita utaha, ariko iyo bigiye ku kigo nderabuzima bisaba gutegereza. Ntabwo tuyize tuzi ikigo nderabuzima kigomaho iba hehe ko haba ikigo nderabuzima. Bakabeshya abaturage poste de santé hari niyo ku kagari ka Nyamagana hariya ku mashuri. Abaturage bifuza ko ngo iki kibazo cyabonerwa umuti, izi poste de santé zikongera zigakora nk'uko izo mu tundi turere zisanzwe zikora neza, dore ko ngo ari ibikorwa biba bifitiye abaturage akamaro. Ubuyobozi bw'akarere turashaka kugira ngo bazaze nk'uko na mbere bari baje, noneho baze bagire gute batuzanire izi santé idukorere nk'uko na mbere badukoreraga. Igikinazi tukajya ikigoma kandi ivuriro ritwegereye. Ugomba gutega moto ntango tukiriho gutura muheka ariko santire poste de santire hafi aha wanamusindagiza ukahamugeza. Hakabayemo ingufu z'ubuyobozi bagatekereza abaturage nk'uko basanzwe babatekereza, nabo bakibuka ubumba kuko dore ko nta n'igikorwa remezo gihari, bakareba ko iyo poste de santire ikeneye kandi abaturage abenshi babona ko baremba bakarengaho gutega moto, abayobozi bakabishyiramo ingufu natwe abaturage natwe tugashyiraho k'abaturage. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango ungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri aka karere Mukangenza Alfonsina yagarutse ku kibazo cy'izi poste de sante zidakora neza, ariko avuga ko ngo iki kibazo kigiye kubonerwa umuti, ndetse ariko yanagarutse ku kibazo cy'abaganga bake bakunze kugaragara mu bigo nderabuzima. Akavuga ko ngo nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bagiye gusaba minisiteri y'ubuzima abandi baganga bakiyongera mu bigo nderabuzima kugira ngo abarwayi baje kwa muganga bashe guhabwa serivisi inoze neza. Nibyo, ntabwo turagera ku kigero cy'abaganga bahagije ari mu bitaro byacu ndetse n'ibigo nderabuzima, ariko igihari ni uko dukomeje kuvugana na minisiteri y'ubuzima turakorana cyane, ahari umuganga akaba yahajya kugira ngo uko cya cyubo kitabaho. Ku bakozi icyo navuga ni uko iyi saha umuganga ashobora kuba ari muri serivisi akaba yabona akazi ahandi, akaba yajya muri ako kazi ntawumutangira mu gihe kuko yujuje ibisabwa byo kugenda. Icyo turwana nacyo ni ukugira ngo tuzwe cya cyubu wa muntu kuko abashe gusimbura. Kugeza kuri ubu poste de sante zibarizwa mu karere ka Ruhango zigera kuri 34, ariko hafi ya zose imitangire ya serivisi ntago imeze neza. Abaturage bakifuza yuko ngo ibi byahinduka maze bakahabwa serivisi begerejwe nk'abaturage. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samsoni, ahandi ndi mu karere ka Ruhango mu kagari ka Rwoga ndi mu ntara y'Amajyepfo. Abanyeshuri 146 basoje amasomo y'imyuga n'ubumenyingiro bashyikirijwe ibikoresho bizabafasha mu gushyira mu bikorwa ibyo bize. Ibarushimuhoye Bihoki Kevin Christian. Umuyobozi w'iri shuri ryitwa Kwigira TVT School, ishuri ryigisha imyuga n'ubumenyingiro Twahirwa Aimable, avuga ko uyu munsi wari umwaka wa 9 iri shuri rishyize abanyeshuri bashya ku isoko ry'umurimo, aho yatangaje ko ababuye umwaka bagera ku 146 bafite umwereko kuri gahunda y'iri shuri yo guha abanyeshuri barirangijemo ibikoresho kuntu bibafasha mu gushyira mu bikorwa ibyo bize. Umwihariko dufite muri uyu mwaka ni uko umwaka ushize twahaga icyiciro kimwe cy'abarangije mu ishami ry'ubudozi gusa, ariko uyu mwaka tukaba twahaye amashami yose, hiyongereyemo ishami rya domestic electricity ndetse n'ishami rya culinary arts. Bamwe muri aba banyeshuri barangije amasomo muri iri shuri mu gihe cy'umwaka bashimira ubuyobozi bwaryo bwabitayeho bukabaha ubumenyi mu gihe cy'umwaka nta kiguzi na kimwe batanze, ndetse ibi bikoresho bahawe bikabigiye ngo kubafasha kwinjira neza ku isoko ry'umurimo. Nk'ibyo bagiye kumpa, ibyo bampaye biramfasha cyane. Ubu ngubu ngiye kugenda muri bya bikoresho bampaye, amasantere dutuyemo ngende nshake ukuntu cyane cyane nzashinga ibintu bijyanye na kenkayori. Ibikoresho baduhaye ni ibyo kugira ngo bizatugabanyirize ubukene, dushaka ukuntu twashinga business hano hanze. Kandi ndashimira umuryango wa Mizire Muherifeni, barakoze cyane. Intumbero yanjye kuva bampaye ibikoresho numvaga nazashinga igikoni, uko Imana yazagenda icobaza gake gake nkagenda nyagura.
ndashimira ubuyobozi bw'ikigo kuko bwaradufashije cyane n'abarezi bacu baratwigishije bishoboka buri kintu cyose kukidoda byose turabizi rero kuba baduha ibikoresho baradufashije ndizera ko umuntu ufite mu mutwe wabamaye imashini ndumva njye ndishimye cyane kuko numvaga nimba n'imashini ndamutse mbonye imashini nakora ibintu byinshi nashinga ahantu nashaka ahantu ho gukorera nashaka imana ifashije nkabona amafaranga make nashaka nk'ibitenge nkabimanika ngatangira gake gake ubuzima bugakomeza mu ijambo rye Abdul Hamid uyoboye ishami rishinzwe gutera inkunga ibihugu bitari ibinyamuryango bya banki ya Islamic Development Bank ari nayo itera inkunga ndetse ikanakorana bya hafi na Umbrella for Vulnerable mu bikorwa byayo bya buri munsi bitandukanye yashimiye umuryango wa Umbrella kuko wabaye abafatanyabikorwa beza atangaza ko u Rwanda rwashyize imbere gahunda zo kuzamura umuturage bityo babona rukwiriye guterwa inkunga kuko rubikwiriye atari uko ruri inyuma ahubwo ari uko rufite icyerekezo cyiza atangaza ko muri aka karere ka Rwamagana bateganya kubaka ikigo cy'ikoranabuhanga kigezweho and I want just to inform people of Rwamagana that the bank will be supporting the creation of a new ICT center uraya umubwire ko banki yiyemeje gutera inkunga akarere ka Rwamagana bubaka ikigo cy'ikoranabuhanga Umuyobozi w'akarere ka Rwamagana Bizumuremyi Rajabu yavuze ko kuba aba bana bahawe ibikoresho bibafasha ari nako bisa kuko bijyana na gahunda yo gukura ibintu mu magambo bikajya mu bikorwa ashimira umuryango ku bumenyi wahaye aba bana biciye muri iri shuri begerejwe mbere no gushimira Umbrella for Vulnerable yatwigishirije aba bana bakaba bashoje ikivi cyabo bakaba banahawe ibikoresho aba ari ikintu gikomeye navuga ngo bigishijwe guhinga noneho bahawe imbuto n'isuka Rero turizera ko aba bana ntawe uzavamo indangare ntawe uzarangara ntawe uzavamo mu banywa ibiyobyabwenge cyangwa indaya n'ibyomanzi utumwa twabaha ni ukubabwira ngo ubwenge n'ubumenyi bize ntibuzagarukira aha ngaha ahubwo bazabukoreshe babyarire imbaraga bubafashe gutera imbere hanyuma bateze n'imbere n'igihugu cyabo twacyakiriye neza kuko icyerekezo cy'igihugu ni ukugira ikoranabuhanga nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahora abidutoza yuko tugomba guharanira kugira ikoranabuhanga ibyo twakora byose tutabishyizemo ikoranabuhanga ngo tubikore mu buryo bwiza bwa gihanga akenshi birangira tutabinogeje adutoza rero gukora umurimo ariko no kuwunoza ngo rero icyo kigo cy'ikoranabuhanga kizadufasha icya mbere mu gukora imirimo inoze ariko nanone kizanadufasha mu kugira ngo urubyiruko rwacu rujyane n'urundi rubyiruko rwo ku isi ntiruzasigara inyuma ikoranabuhanga ubu niryo riyoboye isi Sheikh Ambassador Saleh Habimana umuyobozi mukuru w'umuryango Umbrella for Vulnerable yasabye aba banyeshuri basoje amasomo kuzabyaza umusaruro ubumenyi bahawe abasaba kurebera kuri bakuru babo yashimiye barangije mbere bagiye bakora ibikorwa byo kwiteza imbere bashingiye ku bumenyi ndetse n'ibikoresho bahabwaga ubwo babaga basoje amasomo yabo muri Kwigira TVET School abasaba gukomeza kwiyemeza kuba umwe gutekereza byagutse ndetse no kwigenzura nk'uko umukuru w'igihugu adasiba kubyibutsa abanyarwanda Ibarushi mu bihoki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Rwamagana mu burasirazuba bw'u Rwanda imiryango itatu y'abatishoboye ngo yatujwe mu mudugudu wa Nyarushishi mu karere ka Rusizi iravuga ko yahawe inzu amategura ngo nyamarubu muzatangiye gusenyuka ngo bameze nk'aho barara hanze urugero n'uyu mubyeyi nyirabazi kiro Lance utuye muri uyu mudugudu uvuga ko bashizwemo kubera ko batageragaho kuba muri iki gihe cy'impeshyi bafite amahwemo cyakora mu gihe cy'imvura barara bahagaze kubera kunyagirwa cyane kwizi inzu basakaje amategura nyamara mu bice byo muri aka karere ka Rusizi nta wayabona kugira ngo we wakwisanurira twagize ibibazo by'uko baduhaye amazu bayaduhaye biba ngombwa yuko iyo imvura iguye ayo mazu arava ku buryo turara twicaye aza wa mutingito ugahurutura ya amategura akagira uruhande rumwe twagerageza gushyiraho umuntu dusakarira kubera ko atamenyereye ibintu by'amategura amategura akamunanira birangira amategura tuyarekeye gutyo basi rero ko imvura iguye nyine tukabyiyakira gutyo ari farapirimo byagiye bisambagurika bikagwa hasi ariko impande zinane z'inzu ibiti by'inzu n'amatafari
je birakomeye nta kibazo izi nzu tuzimazemwe imyaka igera mu myaka ishikira umunane ariko ni kenshi twagerageje kujya tuza gusurwa ku kijyanye cy'izi nzu bakazifotora bakatubwira ko bazadusakarira ariko tugategereza ko uko kudusakarira kuzabaho tugategereza tugaheba umwaka ugashira undi ugatangira kugeza ubwo tugeze muri iyo myaka yose uyu mwaka dutangira 2023 ni imyaka 9 tugiye kuzimaramo ngo umwe kuko hari umukobwa w'inshike wari uri mu nzu y'amanegeka birangira rero we bayimuhaye wenyine izi nzu ntagariza abantu bacitse ku icumu ni muri rusange twe twazishyizwemo nk'abantu tutageraho kuba Ikifuzo cy'abaturage nuko basakarirwa kuko bango nta mikoro bafite yo kuba bakisanurira bakaruhuka izuba ndetse n'imvura bibasanga mu nzu. Ubuyobozi barabizi cyane ni kenshi bagerageje kujya baza bakazifotora bakatujyanira amaraporo ariko ntihagire ikintu kigerwaho. Bo ikibazo cyo kuzisakara tubugenda tubura ubushobozi ubwo rero ugasanga ubushobozi ariko bwabaye ikibazo. Twebwe dufite ikifuzo cyuko dukeneye yuko nibura mwadukorera ubuvugizi bakaba badusakarira. Ikindi kandi tukaba dukeneye kuba natwe twacana kuba twa dufite inzu zimeze kuri kandi zikaba zestaye ariko gucana nibyo byabaye ikibazo. Umunyamabanga ashinzwe gukorwa murenge wa Nkunga Habimana Emmanuel ahamya kwizi inzu ziva cyakora ngo batanze raporo ku karere kugira ngo ubushobozi niboneka bazabasanurire gusa ntavuga nimba ari none cyangwa ejo bashobora kuba babona ubu bufasha. Abaturage bubakiwe n'abaturage batishoboye bubakiwe inzu ebyiri ariko inzu imwe yubatse ku buryo bwa twin one cyangwa se uburyo bukomatanya imiryango ibiri icyarimwe indi nzu irimo umuryango umwe bose zikaba ari inzu zicumbika imiryango itatu abaturage rero muri gahunda ya leta yo kubakira abatishoboye ziriya nzu zubatswe ku nkunga y'umushinga witwa SCAT kuba ziva rero nibyo umushinga uko ari ukoze inzu zikiri cyashya babonaga ari umushinga uramba ariko kuko dutuye muri zone y'isi yoroshye ndavuga ikunze kubonekamo imitingito hajye habaho imitingito inyuranye zikangirika zigera ku rwego rw'uko igisenge gishanguka kandi ihanga dutuye nta abantu babumba amategura bari ku buryo umuntu yabona amategura kuzisimbuza tukaba twaratanze rekomandasi yuko amategura azakurwa bagashyirwamo amabati kuko amabati niyashaje abantu bayasimbuza ku buryo bworoshye ariko nkuko bigaragara zarashangutse iyi miryango ivuga ko imaze imyaka irenga 8 baba muri izi nzu basaba ko basanurirwa nyamara ubuyobozi bukabemerera bagategereza amaso agahera mu kirere Akiman Ernest BTN TV Inyarushishi mu karere ka Rusizi Eka dukomereza amakuru yacu mu karere ka Nyabihu abaturage batuye ndetse n'abakorera muri centre y'ubucuruzi ya Kadahinda mu murenge wa Karago baravuga ko babangamiwe n'icyobo cy'ubwiherero rusange kidatwikiriye ndetse kikaba kiri kubateza umwanda Gaston Nirembere Iyo ugeze ku bwiherero rusange bwagenewe abakorera ndetse n'abagenda muri centre ya Kadahenda yo mu murenge wa Karago wa karere ka Nyabihu usanga icyobo cyo kuri ubu bwiherero kidatwikiriye hatambitse himbaho ku buryo umuntu ashobora kukigwamo ndetse bikaba byakurura n'umwanda Iyo uganiriye n'abaturage bavuga ko iki cyobo cy'ubwiherero kidatwikiriye cyabateje impungenge kuko ngisaha n'isaha hashobora kugwa nk'umuntu ubundi ko kikaba giteza umwanda kubera ko kidatwikiriye ku buryo ng'amasaza ahora atumuka bikaba byateza uburwayi ubujyo bigoye hano amasazi avamo kubera hadafundikiye ushobora kubugira uri kujya ikigori ukiguze wenda ubice hano kukijya isazi gaturuka hano ikaza ikagikoraho kandi ibivuye muri wese mu musarane ubujyo bitubangamiye kubera hadafundikiye hari n'umuntu waje ari kwirukanka wenda ahuye n'ikibazo wenda ari nk'umuntu mwakuye akaba yahanyura atahazi akabaguyemo kubera ko hadafundikiye buriya bwiherero rero ikintu byaguteza ushobora ngo kuba wasinze utazi yurukuje bari ngo kukwirukaho ukaba wiroshe njewe ikintu nabonye ushobora kuba uri kwirira nk'umukati hano ku muhanda wigendera ukabona isazi ubwo nimwo yaturutse iguye ku kantu rukujya uyu musarandi rwose uteye impungenge nanjye ndi kubona hari ibisazi biri gutuma nanjye muri kubireba ariko uri kubona ko hari ingaruka y'umwanda watera korera noneho hano uri kubona hari amaresitora bari kurya amasazi ari gutuma ibigage hariya bari gucuruza aya masazi yose aragenda agira ate aje kugwa kwa biranga ibyo bari kurya usange korera iravutse hano kandi ivutswe n'inyungaruka y'iki cyobo kiri aha
kidapfutse kirimo umwana nangwe muri kubibona toba kirarangaye amasazi gaba gari gutuma nkatwe dukunda no gufurira amazi akatuzanira ibiryo ubwo urabona tudafite kibazo nimba tujye ibiryo amasazi gavuye no gakiro ha mu biryo nta kibazo dufite Icyifuzo cy'abo baturage barasaba ko iki kibo cy'ubwiherero rusange bwo muri gisantire cyatwikirwa kugira ngo kireke gukomeza guteza umwanda ndetse n'impungenge abaturage bahora nako gishobora kuzagwamo abantu zibe zagabanyuka njewe ikintu nabasaba nuko nk'isoko rya kadahenda byareba ubwiyo byabigenza rikahapfundikira neza rikagira ubwiherero buzima ku buryo nta kanuko nuhagaze hano raho urukumva ko hari agahumuro kabi namwe mu rukubyumva uretse ko myihanganye kuhagarara ndabizi isuku turayigira ariko aha hantu bazahakore byaba byiza ikintu nakwifuza ni uko bahapfuka bakahashira imbaho bagashiraho n'ibisinde niko byagenda neza ahubwo mwadukorera ubuvugizi nk'ibintu bigaragara n'abayobozi nabo mukababwira bakagerageza kugira ngo bapfuke aho hantu nifuza ko mwababwira ko iyo wese baye muracaha bakayifunga bakayicukurira hanze Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karago gasirikare Albert yavuze ko iki kibazo agiye kugikurikirana kugira ngo icyo cyobo cy'ubwiherero kibe cyatwikirwa buriya bwiherero bariya bacuruzi ba hariya muri ya centre n'ubundi nibo babukoze kubera ko abajyamo ari abakiriya babo icyo twakora ni ukongera guhita tubabwira bagahita babikora kubaza mpita nanjye nitasikinga mbaze numva ariko bimeze bihita tugikemura Kubera uburyo muri gisantire ya Kadahenda mu murenge wa Karago wa karere ka Nyabihu hakunze kuba hari abana benshi ababyeyi bafite abana nabo baravuga ko bahura bahangayitse k'abana babo bashobora kugwa muri icyo cyobo cy'ubwiherero mu gihe cyaba kidatwikiriwe vuba kandi mu buryo burambye dufite abana bacu si ubwo baguye kandi kiriya cyobo kigeze kure ni cyake Gaston Irembere BTN TV Eka makuru yacu tubakomereze ku mubyeyi witwa Mukankosi utuye mu murenge wa Gahanga mu kagari ka Gahanga utabaza ngo nyuma yaho umugabo we apfuye ngo nyamara yaje gutungurwa no gusanga umurambo w'umugabo we mu gishanga Haimi ngabo nziza Ni Mukankosi Josephine utuye mu murenge wa Gahanga mu kagari ka Gahanga mu mudugudu wa Rinini uvuga ko yaje gutungurwa no ku rwego rw'ubugenza cyaribu mu Rwanda rwaje kumubikira yuko uwari umugabo we umurambo we wasanzwe mu gishanga cya Rubirizi nk'uko asobanura uko byagenze kugeraga uru rwego rw'ubugenza cyaribu mu Rwanda rushobore kuba rwamutangariza ibyaya makuru mu gihe nawe yari akiri kumushaka umugabo wanjye yagiye mu kazi kwa kabiri nimugoroba nk'uko bisanzwe yakoraga taxi voiture Kicukiro hanyuma agakora ninjoro agataha mu gitondo hanyuma imodoka undi akayifata akayikoresha ku manywa kwa kabiri rero yarakoze kwa gatatu mu gitondo ndamutegereza ntiyaza mpamagaye telefone ye barayikupa mu gitondo saa tatu kugeza ubwo bibaye nka saa yine telefone ye ihita ivaho hanyuma bigeze nka saa yine n'igice numva yavuyeho burundu ndategereza ariko ndavuga ntubwo yenda ntiyabuze ibibazo yahuye nabyo cyangwa yagiye nko mu kazi kandi kamanywa kuko nabyo byajyaga bibaho nka nyir'imodoka nk'uwo basangiye akazi akamubwira ati no ku manywa ukore kuko imodoka ntiyari yacu hanyuma kwa gatatu umunsi wose ndamubura yigeze nimugoroba ntangira guhamagara abashoferi bakorana nababaza bambwira ko nabo bamubuze banambwira ati ariko niburinda bucya tutamubonye ejo tuzatangira kumushakisha nigeze kwa kane mu gitondo njye n'umushoferi basimburanaga tujya kuri polisi ya Kicukiro tumushakisha mu bafunze ntitwamubonamo batubwira ko nta n'ufunze bareba muri sisiteme hanyuma dushakisha imodoka nayo batubwira ko nta hantu babona yaba iri mu modoka zafashwe nk'ibizibiti hanyuma uwo munsi kwa kane nahise njya kuri ribu urwego rwa Kimihurura ntanga ikirego cyo gushakisha umuntu nabuze ako kanya ribu yahise inyakira iranambaza inkoresha statement ihita itangira gushakisha uwo muntu bigeze kwa cyumweru barampamagara batangira kumpa amakuru make make
cyumweru ne mu masaha 7 baza hano ribo inyisangira hano mu rugo bambwira ko mbere y'umunsi natanze ikirego gishakisha umuntu hari umurambo wari watoraguwe Kabeza mu Rubirizi ariko utoragurwa utagira ibyangombwa na bike ujyanwa muri Moruge Kacyiru nabo barimo bashakisha nyiri uwo murambo hanyuma aho ntangiye ikirego batangira guhuza amakuru nabahaye n'uwo murambo udafite nyirawo hanyuma bansobanurira oya dadi yapfuye nta handi azongera kujya hanyuma bansobanurira yuko umugabo wanjye yahuye n'abagizi ba nabi bagamije ngo kwiba imodoka basanzwe biba amamodoka bamutega nk'abagenzi bateze taxi voiture bamubwira ko abajyana Kimironko aho bita mu izindiro abagejejeyo baramuniga hanyuma imodoka bayitaho batwara umurambo bawugarura ikanomba aho ngaho Kabeza bawujugunya mu bihuru yego mu bari batatu akomeza asaba ko bagize uruhare mu guhitana uyu mugabo we kuko niba bahari bakagombye gushyikirizwa ubutabera ikintu cya mbere nsaba ni ubutabera ikintu nsaba ni ubutabera hagira ikintu gikorwa na minisiteri zose z'umutekano kugira ngo abantu be gukomeza gupfa gutya hagira ikintu gikorwa kugira ngo umuntu apfake anafite imyaka 40 umugabo asigana abana bato gutya urareba ukuntu barimo bambwira bati kuramo dadi bari kumuhamagara bati dadi byuka ni bato umwana umwe afite imyaka 5 undi afite amezi 19 urumva ni bato ubutabera babuduhe aba bantu babazane bajye kuburanira ku karubanda ku mugaragaro imbere y'abantu bose kuko biba byateye konfiziyo imiryango yose baduhe ubutabera kandi cyane kandi byihuse nimba bishoboka aba bantu bamenyekane niba hari ikindi kibyishye inyuma niba hari uwabatumye niba ibyo bipango babageramo izo modoka bimenyekane babitangarize rubanda kugira ngo n'undi mushoferi wese agire uko yirinda naho nimakomeza kujya badashyira ku karubanda ibintu nk'ibi ngibi abantu barakomeza bajye bapfa cyane cyane kumva ko ayo mabandi yiyemereye ko uyu murambo wari uwa gatatu bishe hari n'abandi bagiye batwara amamodoka bakabica gutyo bakayabaga babereka itangazamakuru bashyire ku karubanda ibikorwa by'umwijima nk'ibi ngibi kugira ngo baba bagize ibyago nk'uko barenganurwe yitwaga Nteze yaremye Teofili bakundaga kumwita Badege aho yakoreraga iby'uko ayo mabandi n'ubundi yarasanzwe yica abantu iby'uko yarasanzwe yiba amamodoka niribu yabikubwiye yego niribu yabimbwiye urwego rw'akarere ka Kicukiro yego ngo barabibemereye ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda Dr Murangira Thierry inshuro zose twamuhamagaye akaba atigeze atwitaba gusa yaza kutwitaba twari kumubaza iperereza rigeze kugeraga mu kankuza ashobore kuba yahabwa ubutabera maze abagize uruhare mu guhitana umugabo we bashobore kuba bamenyekana Remy Ngabonziza BTN TV mu murenge wa Gahanga mu karere ka Gatsibo hari abaturage batuye mu murenge wa Kabarore bakomeje gutaka ngo nyuma yaho basigaye babyuka bagasanga bakataguriye insinga z'umuriro w'amashanyarazi ndetse ngo bakanazitwara ngo bamaze gutwara insinga zigera aho bamaze gutwara insinga zo mu ngo zigera kuri 7 zituye mu mudugudu umwe umuyange Jean Baptiste tuyobwa n'ukuntu bazikata ujya kubona umuriro urazimye uti wenda ni rega yabikubye kwa kwikangura uti ngiye hanzwe asagwa rusinga byo bakuyeho bivuze ngo rero kibazo dufite nica abajura aba baturage ni bamwe mu batuye mu kagari ka Nyabikiri bari kugaruka ku bujura bw'insinga buri kubakorerwa aho ngo bari kubyuka bagasanga insinga z'amashanyarazi zabo zacagaguwe ndetse abajura banazitwaye insinga barimo kuza ninjoro bakazikata bakurira ku mapoto bakazijyana barangiza kuzikata bakaza bagakata nizo kunzo bagatwara kibazo cy'abasambo rero bivuze ngo bameze nabi kugezaho n'izi nsinga baduha mu rutukeneye ariko insinga bazimaze bakimara kuzishiraho haciyemo icyumweru kimwe baratangiye imirindi nkuba bakuraho mbo nyuma yaho ubwo imirindi nkuba bumvise bari kubamugana cyane bakaza ku muturage bivuze ngo uru rusinga uko ururebu
nawe nukuryama ataryamye nawe nukuza bakamucunga toyoga n'ukuntu bazikata ujya kubona kubona umuriro urazimye uti wenda ni rege yabikubye kwa kwikangura uti ngiye hanze ugasagwa rusinga byo bakuyeho bivuze ngo rero kibazo dufite nica abajura bashize iminsi 5 narabyutse mu gitondo ncanye ngira ngo umuriro washizemo ndebye nsanga barukase nyine ndi gucana iturushi rya telefone iyo ashizemo umuriro nyine upfa kujya mu nzu utareba ku bantu batabizi se ko iyo tubyutse dusanga insinga zagiye turabyuka tugasanga zagiye tugasanga bazikebye kandi ni ahantu hose aba baturage kandi usanga bakomeza kwibaza aho aba bajura bibiza insinga bakura ibikoresho buririsha amapoto bikabayobera dore ko bavuga ko nta muturage wapfa kubarabara ipoto nta muturage waba avuye mu nzu kandi abona bimufitiye akamaro ngo waje kurira igiti aje kurira aje kumanura urusinga nta kuntu yakurira ipoto nta kintu arafata yuriza ababikurayo tuvuga yuko ari babandi bafite bya birenge buriza bajira hejuru bakoramo noneho bahigahindukiye bakongera bakabigurisha twe niko twavuga dukeka ko bashobora kuba hari umuntu umwe waba ufite ibyo bikoresho akaba ababera nk'umuntu nk'icyitsa urebye ariko tuvuge ngo natwe turanekaneka kugira ngo niharamukafashwe kandi ari umukozi we ni ukumukanira umukwiye kurusha wa mujura Munyaneza Jean Bosco ni umuyobozi w'ishami ry'ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza ingufu z'amashanyarazi mu karere ka Gatsibo avuga ko iki kibazo nyuma y'uko bakimenye ku bufatanye n'izindi nzego z'ubuyobozi bari gushakisha irengero ry'izi nsinga ndetse yizeza aba baturage bagezweho n'ubu bujura ko bazahabwa izisimbura izo bibye nta kindi kiguzi basabwe Icyo kibazo cy'abaturage bibwe insinga mu kagari ka Nyabikiri barakimenye dufatanyije n'inzego z'ibanze ndetse n'iz'umutekano icyo kibazo cyo twarakimenye tukaba turi gukurikirana kugira ngo hashakishwe aba barabigizemo uruhare ku babo bafite impungenge wenda bibaza ati ese tuzongera kwishyura bazadufasha badusubirize insinga wenda nk'uko byari bisanzwe ni iki mwabasubiza bo abaturage bo nta cyo kwishyura kindi tubasaba icya mbere tubasaba rwose ni inkunga yo kubirinda nawe ikiguzi cyo nta kindi twe nka rege tuzabifata nk'inshingano turi ko abaturage twabasubiza serivisi naho ibigendanye no kuba hari abiyitirira iki kigo bakaba bakwiba abaturage uku niko yabigarutseho icyo twabasubiza ni uko igihe cyose babonye umuntu uri kuri ibyo bikorwa remezo kuko abakozi b'ikigo baba bafite ibirango bafite n'amakarita abaranga ariko ikigaragara cyo ni uko ubu bujura bukorwa amasaha ya nijoro kuba rero bukorwa nijoro urumva ni abantu baca mu cyuho bakaza kubyiba birashoboka ko hari n'ababa bagira izo nkweto ariko batari abakozi b'ikigo kuko biranye ibikoresho biboneka hirya no hino ariko turi gufatikanya kugira ngo umuturage wabone umuntu wese ahirahira kurira ipoto akwire kumwaka ibyangombwa bimwemeza ko koko ari muri ako kazi Ingo zigera kuri 7 muri aka kagari nizo zimaze kwibwa insinga z'amashanyarazi mu gihe kitarenze ukwezi kumwe izo nsinga zose hamwe zikaba zibarurirwa muri metero zigera kuri 200 Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Igitondo cyo kuri uyu wa kabiri mu mugezi wa Nyabarongo hasanzwe umurambo w'umusore uri mu kigero cy'imyaka 25 y'amavuko. Jeremy Iradukunda. Umwe mu basore bakora mu bisheke biri hano ku nkengero za Nyabarongo uva mu mujyi wa Kigali usa nk'uwerekeza mu Bugesera ariko ku ruhande rwa Kicukiro mu murenge wa Gahanga ubwo yamanukaga gatoya ngo nibwo yabonaga umurambo w'umusore uri mu kigero cy'imyaka 25 y'amavuko wahagamye mu migano niko guhita huruza bakaza bagakuramo umurambo wa nyakwigendera nk'uko aba babashije kuba bamukura muri aya mazi babitangarije itangazamakuru umuntu yari amanutse agiye piriya noneho rero arabimenyesha abaturage bahamagara ku murenge umurenge nawo nyine nibwo gutanga ubufasha bwo kwifashisha polisi iraza ntibwije iraduhamagara njya kuzana ubwato kugira ngo tubyifashishe tumukuremo ibikomere wari ufite bikanganye ni kumwe wenda aca mu ntuza mu migano ikaba
ya mukomeretse ntabwo yari muhamiyemo hano yaturutse rubiririye gusa twazanye na police marine batubwira ko tuza kubafasha kugira ngo tuvanemo mu murambo twebwe twabimenye mu masaha ya saa mbiri ko turi buzanane na police marine gusa uko namubonye yarangirikaye cyane bigaragara ko ashobora kuba amazemo nk'icyumweru umukuramo ntacyo twahamya kuko tumukuyemo yagiye munsi y'umugano hasi akaboko niko kari kari hejuru nyine tumukwegamo ubwo ntabwo twagaragaye ngo turebe mu nda se cyangwa se ku maguru twatera dushyiramo shitingi yari yambaye umupira w'umutuku w'amaboko magufi n'ipantaro ashaka gusa n'iy'umugabo yarangiritse gusa aba baturage bakomeza bavuga ko bitewe n'ibikomere uyu nyakwigendera yari afite ashobore kuba yaranizwe yarangiza akajugunywa mu mazi baba baramufashe bakamuniga bakamujugunyamo afite igisebe hano niba ari icyamujombye nibyo tutamenya aha n'ururimi rwa rwavuyeyo se rwavuyeyo BTN TV yifuje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Gahanga naho hagaragaye uyu murambo wa nyakwigendera gusa ntibyadukundira ariko aba baturage babashije gukura uyu murambo wa nyakwigendera mu mazi bavuga ko yari yambaye ipantaro yenda gusa nka kaki ikindi kandi ngo umupira yari yambaye watukuraga ariho bifuzaga ko uwaba warabuze umuntu yajya kubaza inzego bireba ubwo BTN TV yahavaga polisi ishinzwe umutekano wo mu mazi izwi nka marine yari iri muri aka gace ndetse n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha na rwo rwari rugihari mu gihe hari hategerejwe ko umurambo wa nyakwigendera ujyanwa ahabugenewe nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali mu baturage batuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Nduba baravuga ko bahangayikishijwe n'ikiraro cyapfuye gikomeje kwica ubuhahirane Ndahiro Valence Papi n'abaturage batuye mu mudugudu wa Nyakabungo akaba ari mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo kuri ubu barimo kurira yo kwarika ngo bitewe n'uko ikijyanye no kunoza imigenderano cyangwa se imihahiranire hari ikibazo kuri bo ngo kuko uwaba atwaye moto cyangwa imodoka afite umuzigo yifuza kuvana ku muhanda mugari werekeza Nduba yerekeza muri uyu mudugudu wa Nyakabungo byaba ari nk'inzozi kuri bo ngo kuko ikiraro bifashishaga abaturage baje bagakuraho ibiti byari bicyubatse bakajya kubicana niho bahera batabaza basaba ko ubuyobozi bwakagombye kubirebana ubushishozi ndetse ngo nabo ubwabo bakabigiramo uruhare iki kiraro kikaba cyakubakwa mu buryo burambye urambye w'iki kiraro nawo abaturage bakaguye kwisunga guterateranya bakagikora ubu ngubu urabona nk'ubu uje ahangana ushobora kuhatambuka urabona cyaracitse n'abandi n'uwo ari we wese n'uwabona umushyitse aje no kumusura ntiyabona nkanyura ni ikibazo cy'iki kiraro rero ni ukubwira ubuyobozi bugateranya abaturage bakareba uburyo iki kiraro cyatambuka bagitinda kikagira ntabwo bihenze ntabwo bigoye wabonye ku kiraro kiri hariya hepfo abaturage bariremye baragiteranya baragikora barakimenera kandi ntabwo gukora ubuvugizi bakagura ubukangurambaga abaturage baturiye muri aka gace iki kiraro bakagikora kuko birabangamye ubonye umubyeyi wari utambutse hano imodoka ye yirabuze ahayinyuza bitewe n'iki kiraro cyasambutse kandi ntabwo bigoye ese gikurwa ibiti bikurwaho n'abandi ibiti babishyiraho ibiti bagakurwaho n'ababikura bajya kubicana ikibazo kirazwi nubwo babitinda ntabwo bimaraho icyumweru rwose birasaba kugikora bakakimenera kikaba nyabagendwa nk'ibindi byose umudugudu w'ubuyu na wose uracyari umudugudu wa Nyakabungo ndetse ko kirenga kikinjira hirya muri mu Gatagara ariko urabona niba abaturage nabo barasiganiye gukora ikiraro cyabo iki cyo ntikigombera leta da abatuyeyo uko nabyumvise ngo basiganira kugikora bashaka guteranya amafaranga ngo bagikore kuko urabona si ikintu hari hepfo hari ikiraro abaturage bikore kandi si na kimwe n'ibibi nabo burumva no gufasha leta naho aba nabo rwo wabagira inama bateranya bagashaka n'ibiti by'imbaho bakaba bashyizeho ariko imodoka n'inzira ntihere mu mufirigi kwangirika kw'ikiraro umuntu hari icyo bibangamiye ku muturage ku bijyanye n'imihahirane ndetse no kunoza ingendo umuturage usanzwe ntacyo kimubangamiyeho kuko arahataruka aba afite imodoka ubwo nibo kireba kandi byanga bikunda barahari ahubwo umuturage wenda uhatuye uhafite nk'inzu ashaka kuyigurisha cyangwa ikibanza iyo umweretse nta muhanda umwereka nta n'ikiraro ahabona abona ko hatitwa ku muhanda
ya hantu hitwa ku muhanda haba hari ikituma muhanda uhura n'undi nta kiwutaruka. Ni umudugudu ubona ko utangiye guturwa n'abifite, ariko nanone wakwibaza ukuntu iki kiraro abanyamaboko baba barananiwe kucyubakira bikaba ari ikibazo gikomeye cyane ku buryo hiyambazwa ubuyobozi. Ibi ni byo byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Gasanze ku murongo wa telefone, Bwana Ntihanabayo Antoine. Mu ijwi rye avuga ko nubwo nta gihe kizwi cyo gukora kino kiraro ngo areka abaturage bashonje bahishiwe. Icyo cy'ingamba zirahari, turateganya kugikora mu buryo ku bufatanye n'abaturage. Turateganya yuko twashyiraho akabeto n'amabuye, kuko hari n'ibindi biraro byagiye bikorwa mu mudugudu, cyane ku ruhande rw'umudugudu wa Gatagara na Nyakabungo. Hari ibyabanje kikubakirwa amabuye hagashyirwaho n'utudareke mu buryo burambye. Byaza kurwamo mu gihe kingana iki? Turateganya mu kwezi kwa cyenda n'ukwa cumi, kuko twabiganiriyeho mu nama y'umutekano y'ukwezi kwa munani twakoze n'abayobozi b'imidugudu, twabiganiriyeho rwose. Mu bufatanye n'abaturage rero ikiraro nacyo tuzagikora, kuko hari ibindi byanakozwe muri iyo midugudu yombi kandi bishatsemo ubushobozi bw'ako kanya bagahita banabikora. N'ibindi byo nabyo nizera neza ko tuzabikora rwose, bashonje bahishiwe. Iba abaturage babitangaje mu gihe badahwema gukangurirwa kugira iterambere nabo ubwabo bagizemo uruhare, ariko nanone bakavuga ko uruhare rwabo rwagaragaye ngo kuko bari biyubakiye ikiraro cy'ibiti kandi bakaba banishyura abanyerondo. Ngo ariko ikibazo cy'umutekano muke wo kubona abaturage baza kwiba ibiti ku muhanda ku kiraro gifashishwa n'abatari bake ngo nabyo bikaba atari umuco wo gushima, ariyo mpamvu basaba ko hakagombye gushyirwaho n'abanyerondo uwakongera gufatwa yangiza iki kiraro akabiryozwa, dore ko no mu mategeko uwangije ibikorwa remezo hari itegeko rimuhana. BTN TV mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi. Mbashimire mwese mwakurikiye amakuru ya BTN TV. Nshimira cyane Ferdinand uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma, naho njyewe ndi Marie Parnio Nkuru. Mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.